twabashije kuganira n'umushumba wa Kiliziya Gatolika muri Diyoseze ya Cyangugu Musenyeri Edouard Sinayobye adusobanurira icyo Noheli kuri we bisobanuye. Noheli umunsi w'ibyishimo by'ijuru byaje ku isi. Noheli itwibutsa impano y'Imana ikomeye, ko Imana yigize umuntu. Ni iyobera ry'urukundo ruhebuje rw'Imana, urukundo rwamanutse rugataha mu buzima bwa mwene muntu wese. Niyo mpamvu Noheli ari umunsi wa twese, ni umunsi wo kwakira Imana, ni umunsi wo kwakira jambo w'Imana wigize umuntu, ni umunsi rero twibukaho iyo mpano ndengakamere. Iyo mpano irimo byinshi, irimo ibyishimo bisangiwe, irimo amahoro ku isi yose, irimo ubumwe bw'abantu, irimo impuhwe, irimo gusangira, mbese irimo icyitwa icyiza cyose ku muntu. Ndabifuriza rero bavandimwe dusangiye iyo mpano ikomeye yo gucungurwa na Yezu Kristo wigize umuntu, ndabifuriza mwese Noheli nziza. Noheli kuri bose, ku bakristu aho bateranira hose, mu madiyoseze yacu yose. Jyewe ndi w'Icyangugu, ubwo nyine n'ab'Icyangugu sinabasiga inyuma, birumvikana ku buryo bw'umwihariko. Ndabifuriza mwese abakristu ndetse n'abantu bose Noheli nziza. Noheli y'uyu mwaka turayizihiza turi no mu rugendo rwa sinode twatangiye hashize imyaka 2. Noheli ni ingabire yahawe umuryango. Niyo mpamvu bituma dutekereza ku muryango gicumbi cy'ubukristo. Yezu Kristo yavukiye mu muryango kugira ngo utagatifuza buhe ibyishimo. Ndifuriza imiryango yose kandi uko imeze kose, mu bibazo turabizi neza, hari imiryango ihangayitse, hari imiryango ishonje, hari imiryango yabaye nyakamwe, hari imiryango ihanganye n'ibibazo byinshi. Yezu Kristo wavukiye mu muryango aho iyo miryango amahoro ye. Iyi sinode iduha urumuri rushya, iduha imbaraga nshya, iduha ibyishimo bishya byo kwizihiza Noheli. Noheli tuyizihize cyane muri uyu mwaka dufatanya urunana twese. Buri wese kuri Noheli azatekereze mugenzi we, amutelefone, amuramutse ashoboye kumugeraho, mbese ibe Noheli tubamo dusangira ku buryo bwa sinode, twese turi abasangirangendo kandi basangira Noheli turi hamwe. Ndabifuriza rero ayo mahoro, ibyo byishimo Yezu Kristo yazanye mu mitima yacu. Murakagira Noheli nziza. Murakoze.